Umugore yinjiye muri bisi afashe umwana mu ntoki, nuko umushoferi wa bisi ati sindabona icyana gisa nabi nk'ikino umugore. Umugore ahita arakara arikomeza ajya kwicara agana inyuma muri bisi. Umugabo yahasanze abona ko umugore atishimye maze amubaza ikibazo afite. Umugore aramusubiza ati umushoferi arantutse. Umugabo ati umushoferi nta kinyabupfura agira. Umugore ati uvuze ukuri, nari nkwiye kugenda nkamwihanangiriza. Umugabo ati oya nibyo, ahubwo zana icyo gitera cyawe mbe nkigufashije. Nuko wa mugore arumirwa.